n'ufunze Mike. Minister, muramwumva? muranyumva? yewe turakuva. Okay. Navuze ati ikibazo cy'impunzi ntabwo ari ikibazo kigoranye cyane, kiroroshye usibye ko gifite protocole nyinshi cyane. C'est ça le problème. Impunzi Congo kubera itemera double nationalité, iyo umuntu yahunze ubwo nuba ngo automatiquement en soi batakaje ntuza nationalité ye. Kiri kuwahunze ari umukongomani ariko agahungana indi kesi par exemple y'ibindi bihugu ainsi de suite, ko nabyo izo kazi irahari. Ariko tugiye mu ya Congo, alors gutaha wisa Petre nta kibazo kandi bikaba organize, mais la suite en est laquelle? Ibaze kumva nko nk'abantu bahunze bahungutse plutôt ni ibihumbi nka 5 baje, none ugasanga batangiye kuba ku muhanda, nta hantu nta centre hariyo iteguwe. Ariko bibaye byategurwa, si ntabwo nzi poche ya gouvernement M23, ariko ishoboye kubitegura. Urabivuze ati igihe cyantuza cya RCD yabiteguye, hari bamwe batahutse icyo gihe baraza baza hari yari mu Bwiza babashakira ahantu haba, uzi ko babashakiye ahantu haba, babahereza meme n'imfashanyo. Nibyo navugaga, si iyo capacity ishoboye kuba yaboneka muri eneo bafite, bashoboye kwemeza umutekano Uganda ikavuga ati umutekano twebwe turawizeye, kandi abo bantu dore logistique dufite ni ibyo pe birashoboka. Ariko Uganda ntabwo ishobora kwemera ko abantu batahuka itazi ko ahantu bagiye bafite umutekano, kuko HCR hazabimubaza. Ba bantu wari bafite bagiye baratashe Congo wisaba, none se baratashe bagezo byagenze bite? Barabishe nangwa baba ku muhanda. Ya de compte muri diplomatie Uganda ishobora gusubiza dini façon d'autre. Ariko iyo protocole ibaye ishoboka yashoboka kubakira byashoboka, bifite bitangaruka bifite inyuma, ibyo birashoboka pe, ça peut être possible, kuko nk'ubu ngubu kugira ngo inome abayobozi yashizeho ntabwo yasabye autorisation Kinshasa, ntabwo yasabye Kinshasa ngo no tugiye gushira abayobozi Rucuru, nibindi yabikora nk'ibyo ngibyo, ariko ikabikora ntangaruka indi ishobora kuza nyuma. C'est possible. Sinzi niba ngushubije uko ubyumva namwe uko wabikeneye. Nge ndumva ashobora kuba yabyumvishe neza. Ikindi kandi nani papa Minister, yes, en fait wenda yego icyo natumvishe, ahubwo hari ikibazo twari tumaze iminsi twibaza hano, cyangwa bamwe bavuga kuri space cyane, bibaza ese kubera iki M23 kubera ko ifite eneo nyinshi cyane, zimwe zirimo ibirombe cyangwa n'amadiyama, bakibaza ese kubera iki itafata aho hantu kugira ngo naho iha exploiter? Ese hari indi mpamvu wenda ibyihishe inyuma? Sinzi wenda niba hari icyo yaza kubivuga, navuga kuri economy, wenda yagira icyo wenda nacyo akivugaho. Murakoze. ya murakoze cyane. Ndavuga kandi musubize ntari nibagirwa, mu rugamba twese twarukurikiranye rwa RPA, yafashe ahantu niba ari ku Murindi, ni sinzi ahantu haba icyayi, ni ku Murindi, abantu bahazi neza. Ni ku Murindi wa Byumba, I think. Yes, sinzi niba hari umuntu waba ufite amakuru ko RPA yahise ishyiramo abantu batangire gukata ibyayi ikabyumisha. Donc mu rugamba rwo kwibohora hari ibintu biba priorité. Ibiba priorité ntabwo ari ibibazo de résoudre des problèmes économiques, ibibazo biba d'abord priorité ni idéologie mufite na philosophie, niki mushaka. Ikintu RPA yari ikeneye ko kugira ngo yahagarike genocide, kandi yarabikoze professionnel, ibirangije iorganiza abaturage bagira economy n'ubihagaze neza. Ngira ngo M23 nayo bishobora ko ariyo politique yafashe, kuko kuvanga kwirukanka inyuma y'umutungo niki bitera distraction ikomeye cyane. Sinibaza ko umuntu wamaze kuba general yamaze kwinjira mu kirombe yaba afite tena ideo kugira ngo ajye kuhangana na adu yiri gutera. De kwatse priorité ubu ngubu niyo kugira ngo baneutralize effort zose z'abantuza za FDLR ziri hariya, kuko arakazi ni communist yagombye gukora na leta ya Kinshasa.
ngira ngo ibindi bizaza nyuma kuko priorite n'umutekano. Revolution zose zabaye ntago zamanje kuya mu birombe zijemo n'ababigiyemo bose nk'igihe cya RCD urabona ko byabarangiranye icyo bagombye kugeraho batakigezeho. Je pense que ça serait une erreur comme un consultant en défense yo kuvanga exploitation minière n'ikibazo cyo gutabara abaturage, kubatabara mu bibazo bya bari guhura nabyo by'ubwicanyi leta iri kubakorera n'ibibazo bya FDLR ainsi de suite. Je pense à ça serait trop tôt kumva ngo bagiye muri mine ya ntuza ya kano kanya kandi ruhande hakiri aduyi hari priorite yaba ari ukurwanya aduyi hanyuma ibindi bikaza nyuma bari gucelebra liberation n'igihugu babonye noneho binjira mu byo kuzamura ekonomi y'igihugu. Naho ngo baracyari muri ekonomi informelle n'abaturage bakora kugira ngo akarere kabe bo bakabakora umutekano abaturage bakikorera ubwabo kandi imihanda abonye ko bari kuyikorera, ariko bizageraho leta noneho nimara gushyirwaho ntabwo abaturage bazasubira mu mihanda gukora imihanda, hazaba ari za tracteur n'ibiki kuko bazaba bishyura imisoro. Ubu nta misoro bishyura, niyo mpamvu iyo misoro bagombye gutanga bari kwikoramo imihanda bonyine, kandi birabashimishije nabonye abaturage b'Ikibirizi bishimye kubona imihanda yarasibye. Ariko igihe M23 hamaze ubu imihanda ya Tunza ya Kibirizi iragendwa neza nta kibazo. C'est un peu ça commentaire nashaka byaba ari trop rapide, twabinjire mu by'ama exploitation babivange no kubohora abaturage.